Yes, igicamunsi kiza kuno wese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye nk'ibisanzwe rero maze kumenyana ko amasaha y'ikiganiro Sports Zone tugenda tugana ku makuru y'imikino agiye atandukanye kenshi turimo turagana ku makuru agiye atandukanye ya muri football ya muri basketball ya muri volleyball ya muri tennis imikino yose igiye itandukanye ariko kandi murabizi ko tunafite n'abatumirwa bagiye batandukanye muri discipline zigiye zitandukanye za sport no munsi rero muri kino kiganiro Sports Zone ntagondaza kuba n'igihe no gukoma ndi kumwe n'afite inkoko benshi bagiye batandukanye mari kumwe na Jia Sane mu gakombe igura amafaranga 300 yaba rero ikozwe mu icunga yabikozwe muri pome yabikozwe mu ma yabikozwe mu mwembe ndetse yaba zoskoresha tukazitanya ukaza kongeramo ubwoko bwa gatatu bwa kane aribwo inkeri iza kuba n'uri gura amafaranga 300 hari rero uraza kuzisanga mu hotel agiye atandukanye ama supermarché amaduka amakantine ndetse na makiosque uraza kubuze yasanga nibefuza kurangura uraza kurangura uraza guhamagara kuri 0782 12 13 44 reka ngubwire ko rero muri kino kigana 3 nari kumwe na Sano Smart TV ni televiziyo rero igendeye nijya nawe uyo wifuza waza kuba uyibona yaba ushaka kureba amafilime kuri Netflix yaba ushaka kujya kuri YouTube ni Smart TV ntago ari TV zitagendeye nijya ni TV rero waza kwifuza ushaka kuyigura cyangwa ushaka kundi busobanuro waza guhamagara kuri 0788 39 05 79 reka nkubwire ko muri kino kigana rero ndaza kuba andi kumwe n'umutumirwa tunihuse cyane kugira ngo tugende tunaganira byinshi bigiye bitandukanye benshi bari kwibaza ngo ninde ariko badukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zacu ngira ngo bamaze kugenda mubona yaba kuri Twitter yaba kuri Facebook ndetse yaba no kuri Instagram ndetse no kuri TikTok hose ubwo nizere ko mwamaze kugenda mubona ariko kano kanya turi kumwe muri studio mu gihe kingana n'iminota 40 turibuze kuba tugana byinshi bigiye bitandukanye Olivier tuguhaye ikaze muri studio za BTN TV umeze neza hanyuma se amakuru y'iminsi cy'umweru cyawe cyagenze gute nyuma yo kuva muri All Star Games icyumweru kuva muri All Star abye nibwo twari tubonye akanya ko kuruhuka ubungubu no gukora ibindi bikorwa bisanzwe bitari muri basket no gukora ibindi bikorwa bisanzwe bitari muri basket ariko ugera no kuri umwitozo muri rusange muri rusange umwitozo wawe bwite n'ubwa mbere utumye muri studio za televiziyo cyangwa hari n'andi wagiye ujya ubu ni ubwa mbere ariko si bwo bwa mbere nakora ikiganiro si ubwa mbere wakora ikiganiro yaba mu buryo bwa interiviyu cyangwa se ku maradiyo ni ku maradiyo na interiviyu hanyuma ariko nizere ko studio ko yakekaga ni kuyibonye bimeze neza kuko tumeze neza biba biri aho gake gake hanyuma ngira ngo wumve ko twaguha ikaze muri studio ubungubu kabisa urisanga ufite byinshi ubuze kugenda utubwira nk'umukinnyi wa basketball by'umwihariko MVP wa sezo ufite byinshi ubuze kugenda utubwira ariko byibuza nk'umuntu wakubonaga mu kibuga kakubona ukina kakubera ko bimeze IPRC kakubona muri espoir byanze bikunze afite amatsiko yo kumenya ubundi Olivier kuva mu bwana bwe kugera ubungubu ninde ngira ngo nagira ngo wibwire abantu muri rusange kuva ukiri mutoya kugeza amagingo yangaya ubu ngubu uri umukinnyi w'icyitegererezo muri basketball umwanya ni wawe murakoze Turatsinze Olivier ni umusore imyaka 22 akaba yaravukiye mu karere ka Rubavu umujyi wa Gisenyi nkaba narakuze nshaka kuba padiri ariko ntibyakunda wakuze ushaka kuba padiri ntibyakunda nyine mfata umwuga wo gukina basket gukina umwuga wa gufata umwuga wo gukina basket byaje bite wabitangiye ngira ngo wenda tukanatubwira primaire na yizaha gutyo mu rugo turi abana banaba basket iyo uzo no kubwira n'uburyo kujya gutangira gukina umwuga wa basket cyangwa kujya muri basket icyatumye ubitangira muri basket mu rugo turi umuryango ufite ababyeyi bombi umuryango w'abana 8 ni njye wa nyuma umuhererezi yego basket kuyinjira murebye byavuye kuri bakuru banjye urebye n'uwo dukurikirana nyine turakina namwe muri espoir bakuru banjye bose bakinnye basket ariko twese twabanzirizaga muri football ngenza kuyigumamo gakeya football no najye ngenda ngiye kubareba ku kibuga cya basket kuko byari byegeranye nanjye nkakoraho gutyo ari kudunda rimwe umutoza watozaga abana bakinaga basket aravuga ati se Olivier mwaza mubyeyi nawe akaza muri selection hari selection y'abana bagombaga kuza i Kigali gukina
Nyamirambo. Yego. Yari rushanwa bitaga Rafiki Kid. Ubwo ndagenda nagenda nambaye kamambiri kuko ntabwo nari nzi inkweto ya basket. Ujya I Nyamirambo cyangwa ujya muri test? Njya muri test Rubavu. Ku Gisenyi. Kongera amahirwe bampitamo ariko bampitamo basket ntabwo nari nzi byari byo nuko nagendaga ndi kudonda gusa. Ubwo umutoza Misemo ejo tuza gukina nibwo bwa mbere nari nsohotse byitwa ngo ni sport. Ubwo nyine mbona ko ariho hari amahirwe urebye mfatiraho gutyo mperezaho gutyo n'abakuru banjye nyine bantera kuraje. Ukimara gufatiraho gutyo wahise werekeza he? Wahise werekeza mu academy cyangwa atangiye gukina amayinteskolele? Wahise werekeza ukimara bakimara kujya mukimara kujya kuri Rafiki se igikombe mwara gitwaye cyangwa amabaye bakangaye? Tuza baradukubise cyane baradukubise yari 59 kuri rimwe. Baradukubise nyine baradutsinze ariko urebye ni experience ya mbere twari tubonye nk'abana bari baturutse I Rubavu rwari narwo rugendo rwa mbere tugize dusohotse. Ubwo dukomerezaho gutyo uwo mutoza ubu ngubu asigaye muri Amerika bamwitaga Makombe Charles. Abakomeje turamushimira cyane yaradufashije niwe wakomeje nyine kudufasha gutyo akadushakira inkweto akadushakira amajezi. Ubwo njyewe umwaka wa kane naje muri IPRC Kigali secondaire nkomerezaho nyine na secondaire aba national team ya under 16 niyo nakomejeho ndakina umutoza bita Mwiseneza Maxime yatozaga ya sport icyo gihe niho yamboneye ambwira yuko na joining ekipe nagiye ari ekipe ikomeye cyane ariko harimo Gaceka wo muri rege Armere ubungubu ari gukina mu Burundi harimo abakinnyi benshi bakomeye ni nabwo nibwo Shaka Olivier Cyava Wilson joining ekipe gutyo umerezaho urumva iyo gitangira utambara jezi rimwe na rimwe no mu myitozo utajyamo ariko nyine umutoza akomeza kumfasha anyereka ko bishoboka n'abandi batoza ku ruhande n'abagufasha umerezaho gutyo komerezaho gutyo wahise ujya muri IPRC uva muri IPRC ubwo wahise ubona lisansi yo gukina mu cyiciro cya mbere muri Espoir uva muri IPRC IPRC yari secondaire ariko shampiyona yari Espoir shampiyona yari Espoir wakinaga muri secondaire IPRC ukina muri shampiyona ukina Espoir irimo ba Kaceka irimo ba Mer harimo bita ba Regis yagiye hanze Fabrice nawe yagiye hanze Fabrice Rukundo umurundi harimo abakinnyi benshi bakomeye hari mu mwaka hari ryari 2017 2017 nibwo atangiye gukina Espoir kugeza amagingo angahe mu mwaka 2023 nibwo none utangiye kumenya turatsinze Olivier neza uwo ari we hanyuma rero urugendo rwo muri Espoir 2017 kugeza amagingo angahe n'urugendo rwakugendekeye gute kugira ngo ugere kano kanya uri no kuba none kapiteni wa ekipe muri Rwanda basketball all star n'urugendo rwakugendekeye rute muri Espoir muri Espoir nkijyamo ntabwo nabanje kubona amahirwe yo gukina rimwe na rimwe nyine no kubona jezi akaba ari ikibazo namazemo hafi kuva 2017 kugera 2020 ariko muri 2019 gutyo nagiye mbona amahirwe yo gukina harimo nyine abakinnyi bari kugenda bavamo 2020 mvamo ngiye gukomeza universite ya IPRC Kigali niho nakomereje 2020 kugeza 2022 ko iyi niyo sezo yindi nahinsubiye muri Espoir kumva Espoir ni nko mu rugo
nakinnye mfite imyaka 16 Naka 16 urumva nayo mutoya cyane Ari muto cyane umuto abatoza nyine nabayobozi bamfataga nk'umwana wabo Mwongo ni mu ikipe ya Espoir mu ikipe Espoir watangira no kumenya kuri mu ikipe Espoir utangira no gukina ubanzamo uno mwaka nibwo twavuga ko ari gutangira gukina uvuga ati mbanjemo ndu mu ikipe Espoir uri buze kubandi bubanzemo mu ikipe Espoir Undiye ndacyari mu kipe Espoir ntago ndaje mu kipe y'abashyiri bato sindaje mu kipe y'igihugu nkuru na nandi bakina ari batatu zose ntago ndazijyamo nca kumbwire mu kipe Espoir motivation cyatumaga aho rushaka gukora buri munsi mu kipe Espoir ukavuga ati cyangwa se ntiwifuze kuba ubona harimo abaje nyuma bawe bakajya mu kibuga we ntukine ahubwo komeza ugashyiramo imbaraga ni cyo kintu cyatumaga ukomeza gushyiramo imbaraga cyangwa se ukomeza kwigira icyizere cyo kuvuga ko hari icyo uzakora magingo amwoka bukigezeho ikintu navuga buriya nyine dushyiramo imbaraga mu bintu dukora muri basket mu kazi gasanzwe dushyiramo imbaraga uko dushoboye ariko ku rundi ruhande nk'umukristo nyine ubu navuga reka nshyiremo imbaraga zanjye naho zigarukiye Imana izakora nyine nabyo byaneraga imbaraga gusenga ugashyiramo imbaraga kuko igihe kizagera kandi Imana ibikore icyo kintu cyatuma kudacika intege na cyo cyizere cyari kirimo kandi cyane kugeza amagingo yangahe hanyuma rero mu kipe Espoir kuva 2014 kugeza ubu ngubu ni we mwaka wakinnye n'abakinnyi kuvuga ati abakinnyi nabo hari icyo mbungukiyeho pe n'abakinnyi bakomeye ni we mwaka mu kipe Espoir cyangwa mu kipe Espoir mu kipe Espoir Espoir na numukinnyi nyine uwo nareberagaho yari Armere yari azi gukina kabisa sangwa Armere yego uri mu Burundi ubu ngubu na bagaceka barabibonaga ukabona nyine Armere cyabiteraga twari dufite urubavu rumwe yego no tujya no kureshya nyine kandi ari umukinnyi mwiza nkavuga uyu nguyu nareba ukuntu bimeze nanjye byamfasha Armeri kabisa yari sawa no bita ku bana tubane Philippe ubu ngubu ni meneri wa Tigers yego abona abakinnyi wavuga ko wavuga ati abakinnyi rwose nimba bafite nimba bari mu kibuga ikizenda gifite none umbwira Cinq Majeur muri Espoir nawe ubishyigo nawe urishyiramo ubu ngubu cyangwa kuva 2014 kugera ubu Cinq Majeur beza uvuga ati aba bantu nakinanye nabo nawe abo nakinanye nabo sinzi ko nakwishyiramo ko barahari beza ok nta kibazo mbwira beza batanu ubona bari abakinnyi hari abo ngiye nakinanye nabo harimo kubana tubane Jean Philippe ubwo ni kuri rimwe kabiri akajyamo Sangwe Armere gatatu ikajyaho gaceka kane akajyaho bamwitaga Regisi ni umurundi gatanu akajyaho bamwitaga Junior Rubambo ngira ngo umukongomani abo nibo bakinnyi bavuga ko bari abakinnyi bavuga ati abakinnyi rwose n'umwana nakinnye muri Espoir avuga ati abo uno mwaka bose nta n'umwe uri kubona mu mwakinanaga muri uyu mwaka urumva twari urubyiruko cyane uyu mwaka twari batoya ni nawo mwaka wa mbere turi gukinana urebye nyine mvuze abo twakinanye cyane kandi mbabona ndi mutoya mbona yego hanyuma ubwo ngewe ndakomeza ngume kuri Espoir ku gace ka mbere twabanje kwibandaho muri Espoir rero muba muraje uno mwaka wawe imikino Rwanda Basketball League 2023 muba muraje mu ba gatatu nirebanga mwakoresheje ese mwajyaga gukina umutoza yababwiraga iki ndibuka ari match mugeze gukina na League umutoza akazabwira ati n'abasaza nta kintu uruze kubagira mushyiremo imbaraga muri RDK nireba mwakoresheje kugira ngo mugere ku mwanya wa gatatu mu minsi ya mbere twabonye Titans itsinda ngira ngo APR tuza kubona za
yatsinze Patriot Tigers tsinda APR tugira ngo za Tigers nizo zigiye kuza ubijyanye n'abakinnyi baravuye muri za APR bajya muri Tigers za Tetana za zizamutse ifite abakinnyi beza arimo Akiboss nireba nko mwakoresheje kugira ngo muze gutwara umwanya wa gatatu nge ikintu navuga Espoir kuva na kera kuva kera twagiye tugira abayobozi beza Fidele kunze kumwita Yezu nabo bita ba De Gaulle nyine abayobozi bashyira hamwe n'abatoza n'abakinnyi niwo muco wa Espoir gukundana gushyira hamwe urebye muri siporo habamo ubuhanga bw'umuntu ku giti cye ariko hakabamo no gushyira hamwe Espoir sinzi mu yandi makipe uko bimeze ariko nyine no gushyira hamwe nizarakubye ari ikintu byakoze ibanga ko ari ugushyira hamwe gushyira hamwe kabisa ni umuryango Espoir ni umuryango hanyuma ubwo ngubwo iyo ngiyo ni ikipe ya Espoir mbere yuko twerekeza ku bindi bibazo cyangwa se ku bindi biganiro dufitanye na Turatsinze Olivier reka tubanze dukurikire ubutumwa bugiye butandukanye bwaba badutumye burimo Intracofits Intracofits rero ni ikirungo gikorwa n'uruganda Super Fresh gituruka ku mugabane w'uburashobora kuba inkoko zawe nyuma y'ibyumweru bitandatu rwose zikaba zimaze gukura mu kanya nk'ako guhumbya hanyuma tunakurikire ubutumwa bwa Ingufu Gin Limited uruganda rubanza rukanikurikira mu nganda zikora ibinyobwa bisembuye tunakurikire ubutumwa bwa Matera Rwanda Form mu buryo uruganda rukuru rwose mu nganda zikora matera hano mu Rwanda hanyuma tunakurikira ubutumwa bwa Kigali Vision Sport ubundi twe turagaruka mu kanya tuganira na Turatsinze Olivier mu Kigano Sports Zone abashu mwambwiraga kuresha bakoresha iyo bapima ubushyuhe bw'umuntu urwaye Of course, ni thermometer. Ngaho noneho ni mumbwire. Bangkok baturi imbere w'amasanga. Avuk turi imbere y'amasata. Hani, nuko gukoresha abana homework no kuba igikomere. Ubu mu byo kunywa byose biri ku isoko, igisubizo ni ji yasaneye mu gakombe. Ji yasaneye mu gakombe, habi y'umwembere se n'iya pome zose n'amafaranga 300 gusa. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 39 52 ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba mwarakoze kurambana natwe Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm matera nyarwanda Kigali Vision Sport wamukora siport Kigali Vision Sport kana Kigali Vision Sport andiko neza na Kigali Vision Sport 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 yo Ibyuma by'amashim n'amajezi y'amachief Kodi y'amagari, amabaro n'ibikombe Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo Dusange ku muhima, byose turakwambika Urenze ku iposita, cyangwa uduhamagare kuri
Zeru karindwi umunani umunani mirongo itanu na gatanu mirongo irindwi mirongo itanu na kane cyangwa kuri zeru karindwi umunani umunani mirongo ine n'icyenda mirongo inani makumyabiri na rimwe na Kigali Vision Sport. Ambara neza, siporo n'ubuzima. Iwacu muri Isanga. Yes, hanyuma rero muri Kigali Vision Sport naho rwose urajyana wasange ibikoresho bya siporo bigiye bitandukanye, yaba imyambaro, yaba ndetse n'ibikoresho bigiye bitandukanye, amagare, ibikoresho bya gym, byose baza kubisanga muri Kigali Vision Sport. Hano rero ku Muhima no rwose baherereye hano imbere ya BTN Ghost TV, uraza kuhasanga icyapa cyanditseho Kigali Vision Sport, hariho ikibaro kinini cy'umukara n'umweru, uri muri injira mu muryango waba ariho baro y'umutuku n'umweru nayo nini cyane. Hanyuma ubwo ngo turacyari kumwe na Turatsinze Olivier, ibibazo bigiye bitandukanye turi kugenda tuganira mu buryo bugiye butandukanye. Olivier, ubwo twari turi muri Espoir, ikipe y'igihugu wambwiye ko wayikinyemo kuva mu myaka 16 kugeza muri make nta kipe y'igihugu nimwe utarakinira. Izahamagawe zose baraguhamagaye, ariko mu batari muri 16 ntabwo yaragize amahirwe yo gusohoka. Wakoze test gusa wahamagawe? Narahamagawe, hari ukuntu bakora bakabanza guhitamo 20 15 preselection bagiyemo. Nagiyemo na selection narindimo, ariko mu batwaye ntabwo nagize amahirwe yo kugenda. Sasa rero ngo ntiwagize amahirwe yo kugenda, ariko nyuma uza kugenda. Ndashaka rero mbwire ibyumviro, uri mutoya, hamagaye mu ikipe y'igihugu, urabonye ubonye wuriye indege bwa rwa mbere mu batarenga 18 18 ibyumviro byari bihe ukimara kujya mu ikipe y'igihugu bwa mbere, nyine wumva ugiye kwambara umwenda wanditseho Rwanda, wowe wiyumvisha ute nk'umwana wari ukiri muto? Nk'uko nabikubwiye, nyine njye nakuze mu rugo turi abakristu cyane, babidushyiramo cyane kugira nyine naho nari mfite papa mukuru yashakaga ko nzaba padiri, nanjye ariko narabikundaga. Gusa nk'aho ndi kugenda njya muri siporo cyane, urukundo rwose nari mbifitiye nyine si ukuvuga ko nabiretse, ariko rwagiye muri siporo. Urebye nicyo kintu nyine cyandangaje cyane kuruta ibindi. Kubona rero ndi gukina basikete, ndagenda sohotse hamwe n'abandi, ni ibintu byanshimishije cyane cyane kabisa. Nyine numva ko imbaraga ndi gushyiramo hari abari kuzibona, kuko hari n'ikintu byafashe mu ikipe y'igihugu. Ubu ngubu kugeza ubu ngubu amakipe yose y'igihugu uretse abafite imyaka 16 abafite 18 barakinnye. Ejo bundi mujya muri muri Madagascar muri Tunisia, hari yajyanye na ba Aime, coach Aime iherutse kugenda n'ejo bundi ariko ubwo ngo akiniye under 18 under 23 na senior team ndetse unakinira bari bakina basket y'abakina ari batatu ari batatu. Ubu ngubu experience umaze kuyigira isaha n'isaha, wagubwira wese ati uritaye kujya mu ikipe y'igihugu cyangwa se n'indi kipe hanose, ubu urumva uritaye ko ushobora kuba wahatana? Ubu ngubu ndi tayari. Hanyuma Olivier, tuganire rero sasa muri basket yawe kano kanya. Uri umukinnyi wa basketball, uri umukinnyi ndetse urimo uratera ikirenge mu cy'abakuru bawe. Motivasiyo yamaze kuyimbwira ni ugusenga, nta kindi kintu kiri gutuma ubigeraho. Kano kanya rero mu ikipe ya Espoir, ahazaza hawe n'ahahe ni muri Espoir, ese ufite aho kujya handi, bimeze bite ubundi mu hazaza wawe? Tumwe n'abasikana yo gutekereza cyane, kuko nagiye numva ngo hari ama ekipe amushaka, hari ababosi ashaka kuganiriza. Wowe ubundi ahazaza hawe n'ahahe, ese nimba hahari birabura ni kangahe ku ijana bigezeho, ese nimba hadahariho harabura iki? Muri kano kanya hari abo tuvugana, ariko ndacyafite amasezerano muri Espoir. Kuri ubu ngubu ndi umukinnyi wa Espoir. Ufite amasezerano y'igihe kingana gute? Ubu nsigajemo umwaka umwe. Usigajemo umwaka umwe. Ikipe ya Espoir se uko uyibona, urabona ariyo kipe yo kugumamo cyangwa urifuza kujya no mu zindi? Espoir
cyangwa n'indi kipe yari yose byose nyine ni ukubisengera n'Imana ikaguhereza guhitamo neza ushaka kuguma muri siporo bikaba byiza cyangwa bikaba bibi ukajya n'andi bikaba byiza cyangwa bibi byose ni ugutegereza ko Imana izabipanga yego ubwo rero ndabwira nkomeza kubabwira ko turi kumwe na turatsinze Olivier n'umukinnyi wa basket ndetse urimo atanga icyizere cy'ejo hazaza mu bakinnyi beza kandi bakiri bato bumva mu kinnyi imyaka 22 uri gukina ikipe y'u Rwanda ndetse akaba ari no guhamagara akaba ari no gufata ibihembo bigiye bitandukanye urumva ni umukinnyi mwiza nabyo dufite byinshi byo kuza kubiganiraho kuri turatsinze Olivier ku bihembo agiye abona ese we ari gutekereza iki ese dufite byinshi tubizogana kuri Olivier ariko reka nkubwire yuko ni ushaka kugura ese ufaniye ikipe kumugani w'Uburayi muri football maniyo fana maniyo usi ubona itsindwa kuriya ubyifata mu mutego ubona maniyo narayikundaga warayikundaga cyangwa n'ubura cyayikunda ubu ngubu ntabwo nyine nkibikurikirana cyane ariko iyo yatsinze ndishima iyo yatsinze urishima ubuse ugira jezi ya maniyo oya nayangira umuntu witwa Sempamo Thierry Tigos ariko dushaka kutamuzi Thierry Tigos ntabwo umuzi ni hano rero kuri ku nkuru nziza hano mu mujyi urabona hari iduka ryanditseho ngo Adona Sports bagira ibikoresho byiza bya sport deja n'inkweto za basket barazigira izo za original cyangwa mba mushaka kujya hano imbere kwa yitwa nde harya ni Eric Omar Eric muri Tigers n'umwe mushaka kujya hanyuma rero reka nkubwire ko aho bita kwa Mama Thierry Boss muri Adona Sport ni rero hariya ku nkuru nziza rwose aba ari ibikoresho bya bindi ariko urumva nkawe ni mufana Maniyu jezi zo ziva ku mugabane w'Uburayi ndabaza zindi ziva Dar es Salaam cyangwa se ngo zive Nairobi ziva ku mugabane w'Uburayi zaba iz'abana zaba iz'abantu bakuru amagodiyo meza ubona ku bakina football abakina basket nabo urumva ko inkweto zirahari hanyuma rero aho ngaho rwose babaherereye uramutse ushaka rero kujya kugurayo ibikoresho bya siporo cyangwa se imyambaro ya siporo yaba amabalo yaba amaga yaba amaprotege buri kimwe cyose cyane cyane ku bafutbaler ariko na za spesi zihari ku basketball urahamagara kuri 0788 68 71 17 ubundi ibintu bize kugenda neza cyane hamwe no kwa Mpamutse Hiriti rwose mu iduka ryitwa Adona Sport hari rwose kuri ku nkuru nziza hari rwose mu mujyi niho uruze kubasanga uri muragana kubahinda hari abavunja ni hari hafi rwose hanyuma reka rero tunakurikire ubundi butumwa bugiye butandukanye rw'aba badutumye ubundi tugaruke mu kanya tugana na turatsinze Olivier sasa ku bihembo bye no kubyumviro bye imunsi yajyaga abona ibihembo ndetse n'abagenda batwandikira ubutumwa tugenda tubusoma ku bibazo bibuze kugenda babaza turaza kugenda dusubiza nta kibazo rwose kandi dukurikira ubwo butumwa turacyari muri Sports Zone abahanga mu by'ubuzima bati siporo ni ubuzima ni muri urwo rwego Maxi Fitness Gym yatuzaniye ibikoresho byose nkenerwa mu gukora izi siporo maze tuzanira n'intyoza zifite ubuhanga mu gutoza izo siporo Maxi Fitness Gym duherereye mu murenge wa Gisozi umanutse ku muhanda wa Beretwari usa nk'uwerekeza Karuruma ugeze ahazwi nko mu Kigarama harangwa n'ibyapa byacu dukora amasaha 24 kuri 24 iminsi 7 kuri 7 gira ubuzima wowe kizima amagara mazima hamwe na Maxi Fitness Gym ku bindi bisobanuro wakwifashisha nimero y'abakuri ekra yawe waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afurika y'iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma
Wigeze utekereza kuba umuforomo cyangwa umubyaza ubifashijwemo n'abarimu b'inzobere? Ubu wakabye inzozi zawe wiyandikisha muri Rurihaya Institute of Health. Ubu muri kaminuza ya Ruri turi kwandika ubyifuzo mu byiciro bitandukanye ari byo General Nursing ndetse na Midwifery, haba bifuza Advanced Diploma ndetse n'icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Abiyandikisha bashobora kudusanga ku cyicaro gikuru cy'ishuri mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gakenye mu murenge wa Ruri. Ushobora no kwiyandikisha mu buryo bw'ikoranabuhanga unyuze kuri www.lhih.org cyangwa ukanyura kuri nimero zacu ubona kuri ekara yawe. Tubibutse ko bashobora kwiga aya mashami nabize muri secondaire MCB, PCB, BCG ndetse nabize ubuforomo ku rwego rwa AD. International Technical School ITS Kigali, ishuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije mu kwigisha ubumenyi ngiro muri Computer System Technology, Networking, Tourism na Culinary Art. Riramenyesha abanyeshuri bifuza kuryigamo mu mwaka w'amashuri 2023-2024 yuko kwiyandikisha byatangiye aho ishuri riherereye Gasogi mu kilometero kimwe gusuvuye ku isoko ryo ku Murindi. Iri shuri rifite ibyiza byinshi bitandukanye nko gushakira abanyeshuri stage, imyidagaduro ndetse n'umuforomo ubana n'abanyeshuri igihe cyose na docteur ubasura biri mu cyumweru. Rikaba kandi ryigisha abanyeshuri ku buntu ibijyanye na video production. Ku bindi bisobanuro hamagara telefone iri kuri ekara yawe. Imyaka 35 y'ibyishimo kandi turakomeje. Promosiyo! Gura bonoma y'ukwezi urebe yisumbuyeho. Gura buke yo hejuru uhabwe iminsi 5 y'inyongera. Ku bafata buguzi bashya, dekoderi n'ibikoresho byayo biragura 5,000. Tubafitiye cartoons kuri Cartoon Channel. Bakunzi b'amasiri, hari filime zikunzwe ku isi. Cyorerwa n'imikino yo mu Rwanda kuri Magic Sports. Nucikwe kandi na Bundesliga, NBA, Star Times, kubiciro binogeye buri wese. Yes, reka twere tugarukire mu makuru yacu y'imikino agiye atandukanye n'umutumirwa wacu mu kiganiro Sports Zone. Turatsinze Olivier. Ikindi kibazo cyo kwibaza. Uretse ibihembo twabonye baguha ejo bundi by'umukinnyi mwiza wa sezo, ni ibihembo wagiye ubona n'ubundi bijyanye no kuba wari witwaye, nta ngira ngo utarabonaga ntagagira amaso uburyo witwaraga, ngira twaba tukunda kubivuga turi muri RDK mukiri muri regular season, tuvuga tuti uyu mukinnyi rwose sinzi impamvu ahubwo ibi bihembo batabitanze hakiri, kuko njyewe najyaga mbibwira umuntu dukorana ahambwira ati njyewe nabona numvaga umukinnyi wa sezo yaba wowe cyancobozwa cyakaba uno Adonis, ariko Adonis nareba imikino amaze gukina mbona nabyo ntago ari umwe mu bakinnyi bo kubona ibyo bihembo. Watwaye igihembo cya MVP wa sezo, utwara n'igihembo cya top scorer. Ubundi ndakomeza kukubaza n'ubundi ibanga wakoresheje ni irihe kugira ngo iyi shampiyona cyangwa se umwaka w'imikino ukugende ukubere mwiza kurusha indi myaka yose y'imikino wagiye ukina? Ni irihe banga wakoresheje? Batubwiye ko ari ugusenga, ariko se ni ugusenga gusa? Aya, ntabwo yaba ari ugusenga gusa, kuko ngira ngo si umwaka wari ukinye shampiyona yose uri umukinnyi ubanzamo. Oya, n'umwaka washize warakinaga no muri IPRS no muri Espoir ndi kujya kuvamo. Umwaka wa nyuma wo kuvamo narabanzaga. Ubwo umaze imyaka itatu uri gukina ubanzamo? Ariko tena nubwo nkijya muri IPRS umwaka wa mbere ntabwo nabanzagamo, naho narasimburaga. IPRS yari ikomeye cyane ariko ku isura wabonaga irutana za Patriot na za Reg. Bari barashoyemo amafaranga harimo ba Buzango Mike, Hamis Saidi, Manirapero, harimo Bruno, Mwasa Bruno. Ubona ari ikipe ikomeye? Yari ikomeye cyane ariko yari ikomeye cyane kabisa, naho nasimburaga. Ariko umwaka wa nyuma wo kuva muri IPRC n'ubu ngubu narabanzaga. Ibanga wakoresheje ni irihe rero kugira ngo ubone ibi bihembo, ndetse ubwo tunakubitiraho kuba warabaye kapiteni w'ikipe imwe muri All Star Game? Ibanga navuga nakoresheje birumvikana haba harimo gukora cyane ugashyiramo imbaraga kandi no gukora cyane
gusa impamvu n'insista no kuba ari Imana ibimfashamo so ko itaba yafashije n'abandi gusa ariko simba nanakoze cyane kuruta abandi nabyo niko navuga sinavuga ngo nashyizemo imbaraga nyinshi kuruta abandi ashaka kuba ajyamo umugisha w'Imana cyangwa akajyamo no kuba wenda ari cyo gihe cyawe cyo kubigeraho nabyo birimo ntabwo bavuga ngo wakoze cyane kurusha abandi muri kariyeri yawe ya basketball ngira ngo wenda bimwe mu bihembo wibuka wahembwe ni ibihe kuva ukiri muto kugeza n'ubu igihembo kuvuga ku giti cyanjye ku giti cyawe ku giti cyanjye ni cyo natwaye muri IPRC cy'umukinnyi wazamuye urwego most improved player muri shampiyona muri shampiyona cyangwa ngo ni ibi bibiri icy'umukinnyi watsinze amanota menshi n'icy'umukinnyi mwiza w'umwaka muri shampiyona ibindi sinzi ko ibindi byaba ari kera cyane ibyo nibukane ibyo ngibyo hanyuma mu maekipe agiye gukina ibikombe mwajya mutwara ni ibihe yaba ekipe nasiyonali yaba no muri ni muri ekipe nasiyonali natwaye ikihe muri ekipe nasiyonali twatwaye icya zone 5 afurikani dutsinda abarundi kuri finale urebye ahubwo ni icyo ngicyo nicyo ajya 3-on-3 ntabwo mwageze ku mwanya nibyo no mu batarengeje 23 twabaye aba mbere muri Africa South na Egypt yabaye ya mbere muri Africa North muri Africa y'amajyepfo nitwe twabara aba mbere y'amajyaruguru ari Egypt hanyuma rero wowe kuri ubu ngubu gahunda ufite ni iyihe intumbero yawe ufite ni iyihe muri gahunda mfite gahunda mfite gukomeza nyine gushyiramo imbaraga yego umuntu akareba ko byakomeza gutera imbere n'amahirwe nikaboneka turimo turasoza mfite wenda mbere yuko uri buze gushinga byanze bikunze baba bahari abakubaye hafi mu cy'imyaka 22 ku buri rw'amaguru mu ikipe y'igihugu Rwanda ku buri kubona ibihembo bigiye bitandukanye muri shampiyona ngira ngo ni uko uba warakoze cyangwa se harimo nabo baragufashije wenda umwana baraza kubashimira ariko ngira ngo wenda mbere yuko ushimira ni icyo wabwira abadukurikiye muri rusange abakunzi bawe muri rusange barahari ikindi kandi uretse n'abakunzi muri rusange hari n'ababa n'abakunda basketball muri rusange ndetse n'abakunzi ba sport zone ubutumwa bagenera ni ubuhe ubutumwa nabagenera abadukurikiranye muri kano kanya nyine turimo gukurikira basket ariko hari n'abadukurikiranye bari mu kazi kabo icyo navuga ni uko twashyiramo imbaraga nyine mu byo turimo gukora ndetse no ku bakristo nyine tukabisengera kandi tugaharanira no kuba abakristo beza nawe ni umugisha ukomeye hanyuma dusoza rero tugana ku musozo ndabona dufitemo iminota mikeya hari abo ugomba gushimira umwanya ni uwawe n'imbaraga ugomba gushimira ndetse nawe ushaka gusuhuza nta kibazo umwanya ni uwawe na abo nshimira ni abandi no kubasuhuza yego nta kibazo cyambere na mbere nyine ni ugushimira imana kuba tukiri bazima ikindi ndashimira ababyeyi banjye papa wanjye na mama wanjye ndashimira n'abavandimwe banjye yego nabo nyine dukomeza gusengerana ndashimira n'inshuti zanjye ndashimira n'abatoza Makombe Charles bamfashije kujya muri basket ngashimira Moses Mutoka Mbari ngashimira Mwiseneza Maxime n'abandi batoza bose muri rusange
n'umutoza wa nasionale coach Yves batoza bose tukomeza guhura nyine urumva ushobora kutagirira amahirwe yo kumubonaho icyo ushaka ariko hari ubumenyi umukoraho aho ngaho bantu ushimira hanyuma rero noneho hari agace ka nyuma nshaka ko uburyo tugiye kugakora uza nkubaza ikibazo ugahita unsubiza wenda ni nkubaza ati Cristiano Mbappe umbwire uwo ukunda muri bo nimvuga ari Blon na Stephen Curry urambwira uwo ukunda muri bo nimvuga Toronto Raptors na Chicago Bulls urambwira ibyo ukunda muri bo reka twagiye gafite umunota umwe reka duhere mu byo kurya umuceri amateke umuceri Fanta inzoga iyo ari yo yose Fanta Air Jordan na Air Force Air Jordan LeBron James Stephen Curry Stephen Curry Patriot League Zombie hanyuma kindi nshaka kukubaza Colwan Bibiliya nibyombi kuko twese nibyombi ubwo ndacyarimo ndagira nkomeza kukubaza APR Rayon Sports hose ako APR APR hanyuma ubwo APR kindi kukubaze inyama ifi inyama akubaza iki kindi se reka turekere ibyo ngibi ibyo ntibihagije birahagije ntubishangiye kukubaza ibindi byari gushobora kuza kuko nkubaje rege patriote avuga ati zombi ariko ntabwo yabura ibirimo imwe kuko espoir yo nayumvishe ni n'umuryango hanyuma rero turimo turasoza mu buzima busanzwe ukunda iki mu buzima busanzwe ubuzima busanzwe nkunda mama wanjye kabisa ubwo nta kintu kimwe kiruta mama wawe ndi no kumusuhuza ashobora kuba arimo kutureba ubwo arimo aradukurikira ubwo nizera ko abyumvishe ariko rero ndabona n'ubundi papa wanjye ariko na papa wawe ndo byanze bikunze na bakuru bawe n'abavandimwe nta cyakubitira abavandimwe hari umuntu warunyereje mesaje asubimbwiye ni ngombwa ko nyikubaza koko muri imyaka 22 bambeje ngo ufite umukunzi uwo muntu ushaka wamureka ariko nawe ntawe hanyuma reka rero ngushimire wakoze cyane Olivier namwe murakoze reka dushimire na buri muntu wese wafashe umwanya we akaba natwe muri kino kiganiro Sports Zone hanyuma reka twebwe tubabwire yuko tuzasubira ku munsi w'ejo bundi ku isaha y'isaa saba kugera ku isaha y'isaa munani mu kiganiro Sports Zone reka dushimire na Muzee Jeff tukaba turi kwa ngo bw'ibyuma ndetse na Santana abandi Imana ikomeze kubarinda